Icyakubwira uburaya bwe ni muri business di, mu mafaranga, mu gucuruza. Ndara. Ntabwo araya mu magambo nkawe. Ndaramusurira. Umva- Ndarangira. Gusa ibyo kandi Subiramo, ibyo subiramo, subiramo. ibyo ariko Ibintu uri kuvuga ntabwo ndi no kubyumva. Wintana isese, ibyo by'imisozi n'ibikubijije. Ndate. Kuri nimba nazanye umugore, nimba nazanye iki? Ndi kumva biri kundya. Ariko biri kujya hejuru y'iki? Biri kujya hejuru y'iki? Ndate. Nimba ari gukora business, ntabwo bigushimisha nk'umugore? Business yo kunsuzugura, mushenzi. Niko. Niho bigeze. Umaze gusa. Ariko wari uzi ko hano hanze, wari uzi ko hano hanze hari abagore bameze neza, bafite n'amafaranga, babuze umuntu? Utabazanye. Genda ibikoresho ryawe abo nzabikora. You will move out of this house. Kundara mu maguru se, undara mu maguru habaye? Dore nk'ubona buri nabi, ibintu warabitetse muri bintu warabitetse. Ibiryo bitetse nabi, nkaba bikugeze mu mutwe, utangiye kumva ko ibiryo natetse bimeze nabi. Ibyo bikorwaza mu nda. Ubu ukaza utongana, wumva nuko meze. Ihabara ryawe rikugezeho none ngo. Ihabara rihize. Ntabwo nakumiro ko. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibapa. Wambaye utya? Uko se? Eh.